Alright, ubwo kandi ukamenya ko ari cyo gihe kugira ngo twongere dutungurane. Sai Music and Pictures ni ababigizemo uruhare cyane, abaguteguriye. Hanyuma nyumva banyita Sai Sai Saiga wanyu. VIP Bureze Rwanda ni umwe mu bateguye, umwe mu bagizemo uruhare kugira ngo agafilime kugeraho gatanu ku kandi. Ndetse abagize gutya akampamagara, akambwira ati: "Sai Sai, hano mfite filime iraza kubikora." Kandi hano dutangiranye hariho birukankana, urebe dutangiye hariho birukankana hano, sinzi yirukankanwe n'abagenda batyo. He! Tangiranye mu ishyamba hari ukurikiwe, gira gutya agashoka, abura gato, abura gato. Urebe niba cyari kwitangira, sinzi ngo bimeze bite, barapfa iki? Sore muturi hano birasa nkaho akurikiwe, sinzi agashuka kariho amaraso, dore igikandagizo. He! Urebe imbere ye, gira gutya n'inyuma baje, sinzi ngo aba ni bande. Umusore ugira ngo ntibamurangije. Yapfiriye muri iri shyamba. Papa wanjye yapfiriye muri iri shyamba. Aragira ngo mve amagambo dutangiranye. Uwo nzarifatiramo. Uwo nzarifatiramo, yeah! Hey! Zona peligrosa bisobanura ahatagibwa, no go area. Zona peligrosa niryo zina rya filime. Bureze none aba yateguye aka kantu yakigiye he? Ndetse aho tuhavuye batugarura hakuno, hari abari mu gasiporo gake gake, ndetse ni muri aya masaha amwe y'umugoroba. Ndahamagara banyumva. Mva mani Kazopuri, bamwise Kazopuri hakuno. Rurema nambaza ni wowe wabishoboza. Urebe bamwise Kazopuri runini y'impaya, baba bari mu gasiporo hano bagenda bagabanya rwose utuntu tw'amavuta n'amasukari gake gake. Ababanzi bifuza. Impaya buriya ni isukari abagabanya cyangwa ni byeri? Impaya abagabanya iki? Mu buzima hariho. Okay, ubwo nibyo, ntabwo mwambeshya, muba mubizi cyane kundusha. Ibagana. Komeza hakuno mu gasiporo, kugera hano bikangamo, urebe. Man, Kazopi. Man, aya si amaraso? Kandi uko bigaragara cyanashyushye. Amaraso aracyari mashya, man. Hano muri iri shyamba harimo ikibazo. Ikibazo kihe ariko, man? Muri iri shyamba harimo ikibazo y'impa. Uru ni wenda n'umuntu wakomeretse, twigendere, man. Urebe. Kora siporo, man. Yamubwiye ko mu ishyamba abona harimo ikibazo. Impa yabica amazi, babonye urukweto ruriho amaraso, ndetse iri shyamba niryo dutangiranye filime hari ubagwa. Birasa nkaho nta n'igihe kinini giciyemo, urukweto ruracyariho amaraso. Nyuma y'uko impa yabiciye amazi, hari uwaje gukambura hano, kugira gutya hano, he, hari uwanyuzeho, urebe hari uwaciyeho. Abitesha agaciro, kugira gutya kandi ku rundi ruhande abitesha agaciro hano. Kugumya bitesha agaciro niko kabi, havayo agashoka, gira gutya akizwa n'amaguru, yumva urusaku. He! Impa yumva urusaku ya tugabo turi hano tubarangiriza. Tugabo hano dutangiranye filime tubaga umuntu. Impa yaca hano yumvisha urusaku rwa mugenzi we, kugera hano kandi funga amaferi hano nk'aya zira zira, funga amaferi, shoka y'umutwe. Hey! Shoka y'umutwe, shoka ku ruhande. Kagabo kari hano, tugabo twibera mu ishyamba, twumvisha hano amagambo ngo se yapfiriye muri iri shyamba. Gira gutya kandi jidagwa nk'abana, jidagwa nk'abana hano, jido fata inkokora. Hey! Yeah. Haguruka ryo kik gatuza hano barakamena. Gusa akagabo kari hano gafite uburyo ki bwahagurukamo. Dore ifoto, dore ifoto. Hey! Urebe vayo hano kandi jido nk'abana, jido nk'abana, jido nk'abana, agwa nabi agashoka kik mugeri. Kagabo hano karamufata, karagira ku ruhande, haguruka atyo gashoka. Hey! Gashoka ku mutwe. Mwihangane, ntabwo nabyihanganira. Kagabo kava hano karamuzinga, karagera ku ruhande, urebe karagera ku ruhande, haguruka atyo gake gake arakabara, shoka y'umutwe. Hey! Shoka y'umutwe. Kagabo hano pimye habi, shoka y'umutwe bikarenzaho, urebe bikarenzaho. Kazopi nawe ari mu nzira agenda kubitana na yimpaye imbere yabo, He, imbere yabo. Gira gutyo uyu kagabo kureba ku ruhande mugenzi. Arangije shoka ku ruhande, shoka ku ruhande, bava yari babiri, kabatamo. Hey! Kabatamo wa babiri. Twatangiranye amagambo utayibagirwa. Kuva hano Empire bamutamagwa nabi, reka nawe agwa nabi hariya, umugongo urahasigara. Uyu nawe avuyeyo, shoka gatuza barakasa, gatuza barakasa, urebe. Empire hano arakabara umutwara w'umena. Hey, urebe, yarakubikiriye umutwara w'umena gusa mugenzi we bazanye sinzi nimba bigenze neza. Gutya k'ubuzima bisa nk'aho agihumeka ya nuko yamutwaye. Kumbi akagabo ntaho kajya, akagabo ntaho kajya, karahaguruka. Hey, karahaguruka. Nakubwiye ngo filime yacu bahise iki? Ahatagibwa, no go area. Gira gutya hano bakirangara gato, bakibitekerezaho ngo tubarazarura, ndebere nawe. Papa wanjye yapfiriye muri iri shyamba. Papa wanjye yapfiriye muri iri shyamba, aragira ngo wumve amagambo. Uwo nzarifatiramo. Uwo nzarifatiramo. Ya mubwira ngo ni nuko kagenze. Njye bagitaga Sayi Sayi, hanyuma filime yacu bayitaga Zona Progressa, bisobanura no go area, ahatagibwa. Njye bagita VIP Sai Music and Pictures, baba babigizemo uruhare kugira ngo agafilime kugeraho gatanu ku kandi. Ubwo ndetse ukamenya ko hazasohoka igice cyayo cya kabiri utazacikwa. Iki cyari igice cya mbere bashyizeho na Progressa cyangwa se uyita Atagibwa. Hanyuma Bureze Rwanda rumwe bagizemo uruhare, baba bashayemo umufungo baba bateguye. Nkubwira ngo nuko kagenze, utazacikwa izikurikira. Ciao ciao.